niba uri munsi y'imyaka 35 ndakwinginze iki kiganiro gifate nk'ibintu biseriye, kuko buriya hari ibintu abantu benshi iyo bamaze kugeza ku myaka 35 se cyangwa bamaze kwijya hejuru batangira kuvuga ati iyo nza kumenya ibi bintu hakiri kare nakabaye narakoze ibi ngibi, iyo nza gusobanukirwa ibi bintu ariko bizagenda nakwiye kuba naritwaye gutya. Buriya hari umunsi uzagira urebye cyangwa se usubije inyuma amaso mu buzima bwawe uhita utangira kwibaza ati ese koko nta yandi mahitamo se cyangwa nta yandi mahirwe nari mfite nari gukoresha ku buryo aka kanya nabayeho gutya se cyangwa aka kanya nameze gutya. Uwo munsi rero uzabaza utabanje kuba waguteguza, nyine ntuzigere ubona ikimenyetso na kimwe se cyangwa wumve ngo ijwi rirakubwiye ngo wa munsi wagezeho kwicuza. Just uzashobora no kugira imyaka 40 50 utaratangira kwicuza, ariko nyine menya ko hazagera igihe guhera ku myaka 35 kuzamura uzatangira kuvuga ngo noneho ibi bintu nari ndabyicuza kuba ntarabikoze, kuba naravuze ngo ndi munsi y'imyaka 35 reka ibi bintu mbitunganye kugira ngo nanjye ikigenda kigira singingere nicuza yuko nakoze ibintu. Icyo gihe uzabyuka nk'uko bisanzwe, ariko mu mutwe wawe harimo ikibazo gikomeye cyane gikomeje kugutera ubwoba. Ese ni hehe nanyereye mu buzima bwanjye, ni hehe nakoze neza, kuki ibi bintu biri kugenda gutya, kuki nabanje gushyira ibi bintu ku murongo gutya kugira ngo aka kanya mbe nanjye meze neza se cyangwa mbe mbayeho neza. Rero ikibabaje kurushaho si uko buriya uba utarakoresheje amahirwe yawe, ahubwo nuko wari ubizi ko nyine hari ikintu ugomba gukora cyangwa se ikintu ukwiye gukora neza unabisobanukiwe, ahubwo ugahitamo kuba wategereza se cyangwa kuba wavuga ngo haracyari igihe, ejo n'undi munsi, ejo nzabikora. Kandi buri gihe ntabwo kijya kitubwira ngo ihuta igihe cyageze cyangwa ngo iminsi kitubwire ngo ongeramo akabaraga igihe cyageze. Buriya igihe kiragenda kigakomeza kikagenda pe, ubona ko ari ibintu bisanzwe, ubona nyine uri gukura gake gake, ariko buriya ejo hageze se cyangwa nyine igihe cy'ejo hageze wageze muri iyo myaka nibwo tutangira kubona ko igihe cyawe kino kitagukoreye neza se cyangwa igihe kitakubanye ngo kibe cyakugira inama yuko igihe cyageze. Buriya abanyabwenge se cyangwa abantu basobanutse bavuga ko ejo hatabaho se cyangwa nyine ejo bahafata nk'ikinyoma, kuko igihe cyose biri kuvuga ngo iki kintu nzagikora ejo, menya ko ejo nihagera n'ubundi hazaba hari uwundi ejo. Nyine just udasobanukiwe umenye ngo ejo ntabwo hari ubundi wahora uvuga ngo ejo haracyari igihe, ejo haracyari igihe, ugashiduka none ugeze muri icyo gihe cyo kubutangira kuba wakwicuza ko icyo kintu utagikoze. Buriya abantu benshi bageze ku myaka 35 kuba barananiwe se cyangwa bataba bagifite imbaraga batangira kwicuza ibintu byinshi batigeze bakora, ariko nyine iyo babashe kuba babisobanukirwa muri aka kanya bakavuga ngo ibi none nimbisobanukirwa just bahita bamenya ko bagomba kubita babikora, bagomba kubita babyitwaramo neza. Niyo mpamvu nakubwiye ngo iki kiganiro gifate nk'aho biri seriye, ukiyiteho neza, nugira akantu na gato kagucika bitewe n'uko ibi bintu numara kubisobanukirwa bizakurinda kuba wakwicuza muri iyo myaka. Rero uyu munsi nimba uri kwisanga hano kuri iki kiganiro ndakwinginze ibifate nk'ikimenyetso gikomeye, ikimenyetso cy'uko utarakererwa se cyangwa nyine mu buzima bwawe utarakererwa, ariko nyine ushobora kuba uri hafi yo kuba wakererwa bitewe n'imyaka ubona ugezemo, bitewe n'ikigero runaka ubona uri kugira. Muri uyu munsi reka nkwereke neza ibintu 5 uzicuza ko utakoze mbere y'imyaka 35, kandi nizere ko cyangwa ndi kukwifuza ko utazigira wicuza ko ibintu ushaka kuba warabimenye nyine just waratinze ugasanga uri kubimenya ugeze mu myaka 32 ugasanga nibwo uri kubisobanukirwa, nyine ugasanga bari kuvuga ngo yaba cya kiganiro se cyangwa ya video yanciyeho yaba narayihaye agaciro bamenye ibintu byose biko ari 5 byakabaye byarangiriye akamaro. Rero ndakwinginze ntuzigere wicuza yuko utahaye agaciro ikintu runaka bitewe nuko nyine ubona ko just ubuzima bwatangiye kwanga se cyangwa ubona nyine ibintu biri kukugora, ubona nyine ibintu bitari kugenda neza, kandi hari ikintu barikuba warahaye agaciro mu buzima bwawe, nyine waba waritayeho ku buryo tubona none aka kanya nanjye nta kintu ndi kwishinza, nta kintu na kimwe muri ibi 5 ndi kwicuza bitewe nuko nanjye nabikoresheje neza, nabyitwayemo neza, ubu none ndi kwenjoyinga ubuzima bwanjye bw'imyaka 35 kuzamura no kugira amasaziro meza nta kibazo. Buri ikintu cya mbere abantu benshi bakunda kwicuza kuba batarize kwigenga mu bintu bijyanye n'ibyemezo bafata se cyangwa mu bintu bijyanye no kuba bafata imyanzuro babe abantu bigenga. Buriya ikintu cya mbere abantu benshi bakunda guhuriraho kwicuza nuko nyine bataba barashobanukiwe impamvu bagomba kuba bakigenga mu byemezo bafata. Usanga muri iyi minsi abantu bahora bagaragaza cyangwa se bahora nyine barwana no kuba bakwemeza abandi, batinya yikukina abantu babavugaho, batinya kuba nyine umuryango bawutengwa bitewe nuko umuryango wabizeye cyane, kuba batinya yuko umuntu yabanenga bitewe n'ibintu bari gukora runaka. Usanga nyine ntabwo bari gufata ibyemezo ku giti cyabo bitewe nuko bari kugenda batinya ibyo bintu runaka. None iyo ugeze ku myaka 35 ubwo none tutangira gusobanukirwa ko abantu batinyaga se abantu batuma gukora ibintu runaka utashaka, ibintu bitafashe umwanzuro bitewe nuko uri gutinya icyo bakuvugaho, none ako kanya batari kwitaho. Ubu yaba wari umuntu usobanutse cyangwa wari ufite ubwenge barakuvuga ngo nari kumenya nkigenga mu bitekerezo byanjye, ngakoresha umutungo wanjye uko ukomeye, cyangwa se nkagerageza gukoresha ibintu byanjye byose uko mbifite nta muntu ndi kureberaho se cyangwa ibyo nshaka byose nta muntu ndi kureberaho.
none nanjye nkaba aka kanya nari kwicuza. Buriya kwigenga mu bitekerezo ni umutungo ukomeye cyane, kandi iyo utangiye hakiri kare ugakora nyine ibintu bikwigenga, ibintu wikontorora ku giti cyawe, biba bizagutsindira hakiri kare neza, bikaba byakurinda no kuzaba uri kwicuza muri icyo gihe. Ikindi kintu cyose abantu benshi bakunda kwicuza, kenshi na kenshi abantu bakunda kwicuza impamvu batigeze basobanukirwa ibyiza byo kuba bazigama amafaranga ndetse no gukoresha amafaranga yabo bamenye neza. Ntabwo iyo bavuze kuzigama amafaranga se cyangwa gukoresha amafaranga bihita uvuga ngo buriya ngo ndakeneye se cyangwa ngewe ndi muri icyo cyiciro runaka, ntabwo ari ngombwa ngo nsobanukirwe ni gute nazigama amafaranga se cyangwa ni gute nayakoresha neza. Guhera ku ifaranga rimwe, guhera ku giceri runaka waba ufite, iyo wasobanukiwe uburyo uzigama amafaranga ndetse n'uburyo ushobora gukoresha amafaranga neza, ibi bintu biba bizakugirira akamaro, kandi icyo gihe nikijya ntabwo uzaba uzakicuza. Buriya abantu benshi bagera ku myaka 35 batagifite imbaraga, just imbaraga zabo zaragabanutse, ugasanga none nabwo inshingano ziyongereye, bagize umuryango mugari, bafite ibintu byinshi byo kwitaho, none ugasanga na fondasiyo wenda runaka y'amafaranga bafite cyangwa se ikintu runaka bakoze kiri kubinjiriza muri ako kanya, ugatangira none ugasanga bari kwicuza kuba batarafite amafaranga menshi yo kuba bakoresha ibyo bintu gukemura ibibazo, bagatangira kwicuza kuba batarigeze kwiga uko bacunga ayo mafaranga, batarigeze kwiga kumenya uko bakoresha umutungo bigeze gukora se basi utwo dufaranga ducya bigeze gukoraho ngo bimenye kudukoresha neza none kugira ngo kanya bibe byaba bibafitiye akamaro. Niba rero ufite amafaranga make, tangira ubyubahe ko buriya amafaranga just ameze nk'umuntu. Iyo umuntu utamwitayeho ngo umwubahe, umuntu araguhunga akigendera akajya gushaka abamwitora. Rero n'amafaranga iyo uyubashye ukayitaho, amafaranga arakumvira ndetse akaza. Ikindi kintu cya gatatu abantu bakunda kwicuza, buriya abantu benshi bakunda kwicuza yuko batigeze bubaka ubumenyi bukomeye cyangwa just batigeze bubaka skills. Buriya kwiga ndetse no kwigura ukajya mu mashuri ni byiza cyane, ariko buriya skills ndetse n'ubumenyi rusange bw'ubumenyi nyine bugufasha muri surviving, nicyo kintu cya mbere gifungura amarembo akomeye cyangwa amarembo y'ibyiza ndetse n'amarembo ashobora kukubakira ibintu bikomeye ndetse bihora. Buriya abantu benshi bicuza kuba baramaze imyaka myinshi, usanga bakurikirana abantu ibintu bakora, bagenda bavuga ngo umuntu yageze kuri iki just kuri social media, azavuga ngo uyu muntu yubatse ibi ngibi, umuntu ari kugerageza ibi ngibi, ugasanga bo bari gutinya kuba batangira ibintu byabo runaka just nimba abona ko ari ikintu afitemo ability cyangwa se ikintu ari kwizera ko yashobora, ugasanga ari gutinya kugitangira, ntabwo ari kugira umwanya ngo agitekerezo nawe yabasha kuba yatera intambwe ngo agitange. Bakumva ko nyine hakiri igihe runaka bazagikoraho, just bavuga ngo turacyafite agahebe, ibintu tuzaba tukibikora. Ariko iyo umaze kugera ku myaka 35, igihe kiba cyaragabanutse kandi igihe kiba cyaramaze none kuba nk'umwenda, ugasanga none uri gukora none wishyura igihe, ugasanga none cyagiye wari warageze cyo kuba ufite intego runaka, cyo kuba ufite imbaraga, cyo kuba ufite opportunity wakoresha zose ukaba wagira ikintu runaka ugeraho, ugasanga none cyarashize. Ahubwo none uwo uri gukora uvuga ngo ndi gukora ariko uko imyaka igenda igabanuka, ndi kubura kimwe, ndi kubura imbaraga, none ugasanga none igihe ukirimo umwenda ukomeye cyane, uko igihe kiri kugenda ugira ubwoba kurusha. Ikindi kintu cya kane abantu benshi bakunda kwicuza, kenshi na kenshi abantu bicuza kuba bataritaye cyangwa se babasobanukire ubwiza bwo kwita ku mubiri wabo ndetse n'ubwenge bwabo. Iki kintu mu cyitondere guys, kwita ku mubiri wawe ndetse no kwita ku bwenge bwawe, ntabwo ari ukwita ku mubiri gusa ndetse no kwita ku bwenge bwawe. Buriya iyo uri muto just uburara nabi, ukaryama nabi, just nturyamire igihe, wenda ukaryana nabi bitewe n'ibintu wenda ufite cyangwa se bitewe n'ukuntu witaho, ugasanga ibintu nyine ubirya uko ubibonye, nyine ukumva ko just ibyo bintu ntacyo bigutwaye, ufite energy nyine cyafite amaraso ashyushye ya gisore, ukamara nk'imyaka 2 nyine urya ibintu bisanzwe utitaho gutya, uryama nabi, saa 8 uraryamye, saa 3 nyine ugasanga uri kuryama ngo uruhuke, nyine ukumva ko n'ibintu bisanzwe ukumva uracyafite energy. Ariko buri umubiri, ikintu cya mbere umubiri utangarije nuko wibuka ibintu byose wabukoreye. Buri abantu benshi batangira kwicuza kuba batarigeze bakora sport, kuba batarigeze bita ku bitekerezo byabo, kuba batarigeze just birengagiza stress kugira ngo nyine izo stress zitazabagaruka mu gihe nyine bari kurwara ama stroke, bari kurwara ibitekerezo, ugasanga nyine ibyo bintu byose bari kubyicuza kuba batarigeze babikora. Buriya kwiyitaho biba bimeze nka investment cyangwa se biba bimeze nk'uko nk'ahantu uri gushora runaka hazakugirira inyungu yo kukongera igihe cyo kubaho. wowe wasobanukiwe kwiyitaho ubyumva ko umeze nk'ahantu uri gushora kandi ahantu hazakungukira ubuzima, atari no kuba ngo kukungukira amafaranga. Uri kwiyitaho, ukora siporo, ukora ibitekerezo byawe, byubaka neza, wirinda stress, ukazirengagiza, ukirinda nyine gucyura mu mutwe cyane, menya kuri gushora ahantu nyine hazakungukira ubuzima, kandi ubuzima nicyo kintu cya mbere nyine titagira agaciro kuri iyi si. Nta muntu n'umwe ku isi wasobanura nyine ikintu yagura ubuzima, kuko nta n'ahantu uzi bagurisha ubuzima. Ikindi kintu cya nyuma ari nacyo cya gatanu abantu bicuza kuba batarakoze, guhaza kwifuza kwabo se cyangwa bataragize kwifuza ko ngo baguhaze, ndetse batarasobanukiye nyine bataragize banafata risk, cyangwa se ngo tujye kwa nanjye nari kwa narafashe risk runaka. Buriya iki kintu cya nyuma kibabaza abantu cyane cyangwa kikabashengura cyane iyo bimaze kugera kuri urwo rwego rwo kwicuza.
usanga amagambo utigeze uvuga ndetse n'amahirwe utarigeze ukoresha just yarigeze ugerageza noneho gutangira ukwicuza, ugasanga uri kwicuza urukundo utigeze ugerageza, igitekerezo utigeze ugerageza abagize mu buzima bwawe, inzozi wabonaga buri munsi ibintu just ubona ushoboye ariko ukaba waragize ubwoba bwo kuba wabigerageza, noneho nibwo uhita utangira kutuvuga ngo ibi bintu si ubundi bikora byari kugenda gute, niba urukundo rwizera byari kugenda bite, noneho ugatangira uri gusanga ufite kwicuza gukomeye cyane. None ugeze ku myaka 35 usanga ubwoba bwarabaye bwinshi, just ubwoba bw'igihe atari ubwoba bw'uko nyine wenda utari kugerageza ubuntu. Mu myaka ya kera wagiraga ubwoba bwo kwanga iki kintu nikoze kikanga byagenda ute nahomba, ariko none ugeze muri iyo myaka 35 kuzamura haba haraje noneho ubwoba bw'igihe, igihe cyarakubanye gitoya, igihe cyarakurangiranye uvuga ngo yaho none nari mfite igihe nari gusuba naragerageje bino bintu. Rero isomo rikomeye wakuramo ahangaha cyangwa se isomo wakijya muri iki kiganiro ni ibisaba kuba bavuga ngo uri intungane cyangwa ngo nyine umuntu unyuze mu mucyo ngo kugira ngo uvuge ngo wakitaho se cyangwa bizatuma uticuza ibi bintu, ahubwo bisaba gutangirira nanone aha ku kintu ufite, ibyo ufite ndetse naho uri kugira ngo ibi bintu utazigera ubyicuza nk'uko byose tubibonye byose. Buriya abantu batsinze mu buzima ntabwo ari ba bantu baba barabaye beza kurusha abandi, cyangwa abantu nyine bagize ubuzima burebure ntabwo ari ba bantu bavuga ngo babaye beza kurusha abandi, ahubwo ni ba bantu babashije gusobanukirwa ukuntu biyitaho, ukuntu basobanukirwa ibintu byose bitanu bagombye kuzaba bari kwicuza icyo gihe, ndetse bakamenya gutamba igihe cyabo ndetse no gutamba na buri kimwe cyose kugira ngo none ibi bintu bitanu babyirinde muri ako kanya kugira ngo batazaba bari kubyicuza muri iyo myaka. Niba uri munsi y'imyaka 35 iki kiganiro cyari warning, ntabwo cyari kiri kugukura muri modus cyangwa kuba cyakubangamira. Ntutegereze umunsi uzaba uri kuvuga ngo iyo nza kubintu ibi bintu hakiri kare mba narabikoze. We kura uyu munsi, ndabizi neza ejo uzashimira uyu munsi wakoze aka kanya se cyangwa ibintu witanze, ibintu wakoze aka kanya, ibyo gihe uzaba uri muzavuga ngo nibaze yaba ntarakoze ibintu aka kanya nari kuba ameze gute. Buriya abantu bari muri iyo myaka wenda niba bari no kumva iki kiganiro bajye muri comment batubwire ubu ngubu aka kanya yakoze ibintu abari kuvuga ngo kabisa ndi kwishimira ko nabikoze, none niyo atabikoze mu buzima bwe ubwo none aba ari kwicuza impamvu atabikoze ku buryo bukomeye cyane. Kanda like ni iby'agaciro, ukore subscribe kandi iki kiganiro kisangize umuntu ubona nyine uri mu rugendo just rwo kwiyubaka, kandi umuntu nyine ubona ko nawe akwiye kucyumva just akirinda ngo just kuba azicuza muri iyo myaka 35 iri imbere, akavuga wenda ngo nawe ari kwicuza ibintu, nyine uyimusangiza kugira ngo nawe bibashe kuba yamugirira akamaro. Niba rero ushaka ibintu nk'ibiganiro by'ubwenge, kora subscribe kuvuga no kukazogira tuze no kubana no biganiro by'ubwenge mu kanya gato. Ciao ciao.